Hello everybody, my name is Dachesenga Ilela Maria. Welcome to Amavia TV. We love you, we care about you, and please do subscribe, like and share with your friends. Thank you, bye bye. Murakoze cyane mwaramutse mwiriwe bitewe n'ahantu muri. Imana ibaha umugisha kandi Imana ibishimire. Tubahaye ikaze kuri Amavia TV. Turabakunda kandi turabishimira. Nubugaruka rero tugarutse noneho ku ijambo ry'Imana. Nkuko mubizi Amavia ibagezaho ijambo ry'Imana, ikabagezaho ibiganiro by'ubwenge bibafasha mu buzima busanzwe. Abari muri Afrika, abari mu migabane itandukanye yo ku isi, tubahaye ikaze, mugubwe neza kandi mukomeze mugire umugisha w'Imana. Uyu munsi rero muri kumwe na Ndacyayisenga Jean de Dieu, nkuko bisanzwe tugiye kubagezaho ijambo ry'Imana, ariko munyemerere tubanze dusenga Imana. Mana nkuru, mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye, uri uwera wa Isiraheli kandi urakiranuka. Uri Imana yacu bwite, niwe wavuze biraba, wategeka bigakomera. Turagushimiye kongeye kuduha undi munsi mwiza kugira ngo tuwishimiremo tunezererwemo. Niyo mpamvu dusabye umugisha kuri buri muntu wese ugiye kumva rino jambo, kugira ngo Mana agire umugisha uturuka ku Uwiteka. Kandi ijambo ryawe nibwo buzima, ijambo ryawe nibwo bugingo. Mana, umuntu wese uryumva agira ubuzima kandi agire n'ubugingo. Urakoze Mwami, turagushimiye. Ngaho kibe cyawe mu izina rya Kristo Yesu, amen. Murakoze rero kandi tubahaye ikaze mu ijambo ry'Imana tugiye kuganira kuri uyu munsi. Ni ijambo nahaye umutwe uvuga ngo guhumurizwa n'Imana. Guhumurizwa n'Imana. Imana itwiteho kandi Imana itugirire neza. Turi busome amagambo ari mu gitabo cya Bibiliya. Turahera ku ijambo riri muri Yesaya ibice 66 umurongo wa 13. Reka tuhasome. Haranditse ngo, nk'uko nyina w'umwana ahumuriza umwana we, niko nzabahumuriza, muzahumuririzwa Yerusalemu. Reka twongere dusubiremo. Nk'uko nyina w'umwana ahumuriza umwana we, niko nzabahumuriza, muzahumuririzwa Yerusalemu. Imana itugirire neza. Iri jambo cyangwa se ino topic y'uyu munsi ni ijambo rivuga ngo guhumurizwa n'Imana cyangwa se guhumurizwa n'Uwiteka. Mu isi tuba duhura n'ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Yobu we hari amagambo yavuze, aravuga ngo turi mu isi dufashe igihe mu ntambara. Iminsi yacu imeze nk'abari gukorera ibihembo. Ari nayo mpamvu iyo turi mu isi tuba dufashe igihe mu ntambara. Harimo ibigeragezo, harimo amakuba, harimo kunanirwa, harimo guhura n'ubukene, harimo guhura n'ibigeragezo bigiye bitandukanye, uburwayi, ubukene, gusuzugurwa, gucishwa bugufi n'ibindi byinshi ushobora kuba uri guhura nabyo muri iyi minsi. Ariko ijambo nkuzaniye ni ijambo rivuga ngo guhumurizwa n'Imana. Birashoboka ko wabuze abantu, birashoboka yuko mu nshuti zawe ufite habuzemo umuntu waguhumuriza ku kibazo ufite runaka. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo Imana yakuremye, Imana yakubumbye, Imana yaguhaye ubuzima, Imana yaguhaye kubaho, iracyagufiteho umugambi mwiza kandi ije kuguhumuriza mu ijambo ryayo nk'uko tumaze kurisoma. Uyu ni Yesaya ari guhanura, ari kubwira Abisiraheli. Arababwira ngo nk'uko nyina w'umwana ahumuriza umwana we. Nawe utekereze uburyo Imana yo mu ijuru iduhumuriza nk'uko umubyeyi ahumuriza umwana we. Iyo umwana arize, umubyeyi aramukuyakuya
akamukoraho, akamukomanga, akamubwira ati mwana wanjye humura, komera, turi kumwe, ntacyo uri bube, humura. Umwana akongera agahumurika, akongera agakomera, akongera agakomeza ubuzima bwari busanzwe. Niko Imana nawe iri kukubwira muri iki gitondo, muri uyu munsi, ibihe byose waba uri gucamo, ibigeragezo waba uri gucamo, intambara waba uri gucamo, Uwiteka ari kukubwira ngo humura mwana wanjye, humura, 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 ndi kumwe nawe. Kandi ijambo ryatubwiye ngo muzahumuririzwa i Yerusalemu. Uzahumuririzwa ahantu uri, uzahumuririzwa mu bintu urimo, uzahumuririzwa ahantu uri. Aho uri hose humuririzwa n'Uwiteka, kuko Uwiteka ari ku ngoma. Ni Imana ikomeye, ni Imana ishoboye byose, ni Imana ivuga bikaba, ni Imana itegeka bigakomera, ni Imana idasanzwe. Ndakubwira ngo kuko Uwiteka ari uvuze ngo ibyo waba uri gucamo byose humura. Imana iri mu ruhande rwawe, Imana irakurwanirira, Imana irakuneshereza, Imana ishoboye byose, kuko ni Imana yita ku mfubyi. Ushobora kuba uri imfubyi, ushobora kuba uri imfubyi ukabona nta babyeyi ufite, ukabona ibintu byose ni wowe uri kubyishakaho, ariko ndagira ngo nkubwire ngo Uwiteka ari kukubwira ngo wa mfubyi we humura. Imana iri kukubwira ngo humura. Ni Imana yita ku mfubyi, ni Imana yita ku batagira shinge na rugero, ni Imana yambika, ni Imana igaburira, ni Imana yitaho, ni Imana mbega iguha kubaho neza, ukabaho ufite iby'ingenzi byuzuye, ndetse ikanakugeza no kubirenze nubwo ubona nta muntu ukwitayeho. Ariko Imana iri kukubwira ngo humura mwana wanjye, ndi kumwe nawe, nakuremye nkuzi, nakubumbye nkuzi, ngufiteho umugambi mwiza, nzakugirira neza, komera, humura, Uwiteka ari kumwe nawe. Nubwo nta bantu uri kubona, nubwo nta bakomeye uri kubona, ariko Imana iri kumwe nawe, irakubwira ngo humura. Ni Imana yita ku bapfakazi. Ushobora kuba warapfakaye, warabuze umugabo cyangwa se warabuze umugore, ariko humura. Ni Imana iri kukubwira ngo humura. Humura, iyo situation urimo Imana yari yizi. Niyo mpamvu iri kukubwira ngo humura. Nubwo ubona abandi bameze kuriya, ariko Imana iracyakubwira ngo humura. Ndi Imana ifite urufunguzo rw'ibizaba, ndi Imana ifite urufunguzo rw'ibiri imbere, ndi Imana izakugirira neza, ndi Imana iri kuguhumuriza ngo humura. Nuca mu bikomeye ntacyo bizagutwara. Uri umupfakazi, ntawe uri kukwitaho, ntawe uri kuguhumuriza, ariko Imana yo mu ijuru ikubwira rino jambo ngo humura. Humura muri ubwo buzima urimo. Humura nubwo wenda uri gucuruza agataro kugira ngo utunge abana, ariko Imana iri kukubwira ngo humura. Humura nubwo wenda ubona ibyo kurya bikugoye kugira ngo ugaburire abana bawe babashe kwiga, nibura babashe kubona ikaramu n'ikayi, ariko Imana iri kukubwira ngo humura. Humura, ni Imana ishoboye byose. Ni Imana yaguhindurira ubuzima, ni Imana yaguhindurira amateka, ni Imana yabana nawe igahindura ikakugirira neza, kuko iravuga ngo ndaguhetse, uri ku mugongo wanjye, nta wakumva uvunura mu biganza, kuko naguciye nk'imanzi mu biganza byanjye. Humura rero, Uwiteka niwe uri kuguhumuriza. Ushobora kuba uri mu bukene, ni Imana yita ku batagira shinge na rugero, ni Imana yita ku batagira kirengera, ni Imana yita ku batagira kivugira. Ndagira ngo nkuhumurize, nkubwire ngo iri ni ijambo ry'Uwiteka riri kukubwira ngo humura. Nubwo uri mu bukene, ubukene ntago buzahoraho. Imana izahindura ubukene bube ubuzima bwiza. Imana ikugirire neza, kandi Imana yongere gukomeze. Ni Imana yita ku batagira shinge na rugero, ni Imana yita ku bari mu ntambara ikabarwanirira, ikabaneshereza, ikabashyira mu gihe cy'umunezero no mu gihe cyo kwishima. Dawidi umunsi umwe ngo yari ari mu ntambara, asuye bakuru be mu rugamba, asanga Abayisiraheli, ingabo z'Abayisiraheli ziri kujya mu mwobo, kubera bari bahuye n'umuntu ukomeye,
k'umufilisitiya bita Goliyati, ngo yari umugabo uzi kurwana cyane, ngo yavuga ngo bagahita binjira mu myobo, ngo ariko Dawidi ngo yomatanye n'Uwiteka aravuga ngo uyu ninde uri gusuzugura ingabo z'Uwiteka Imana Nyiringabo? Aravuga ngo ese uriya muntu ubundi yarakebwe, ubundi azi Imana, ubundi abana n'Imana ya Isiraheli, abana n'Imana ishobora byose. Baramubwira ngo uriya ntago yigeze akebwa. Harangiza aravuga ngo uriya mugabo nshobora kumwica kuko ndi kumwe n'Uwiteka Imana Nyiringabo. Ni Imana iri kukubwira ngo humura no mu ntambara urimo ushobora kuzinesha, nubwo ugaragara nk'usuzuguritse ariko izo ntambara urimo wazinesha. Ngo Dawidi aravuga ngo reka ngende njye kurwana n'uriya mufilisitiya wazanye igisuzuguriro ku bwoko bwa Isiraheli. Ngo aragenda agenda nta bintu afite bihambaye, nta bintu afite bikomeye. Ngo Goliyati yari yikwije neza cyane, ariko Uwiteka abana nawe muri iyo ntambara, aramurwanirira. Ngo arangije aramwica. Ngo arangije ngo abantu batangira kuririmba Dawidi. Barangije aravuga ngo Uwiteka niwe wabanye nanjye. Ndagira ngo nkubwire ngo ni Imana iri kuguhumuriza muri izo ntambara urimo, muri ayo makuba urimo, muri ibyo bigerageza urimo. Komeza urwanane n'Uwiteka, uzabitsinda mu izina rya Yesu Kristo. Uko Dawidi yatsinze Goliyati nk'umuntu wari ukomeye muri icyo gihe umenyereye intambara, niko Uwiteka ari bubane nawe muri izo ntambara. Ari kukubwira ngo humura muri ibyo bigeragezo by'ubukene, humura muri ayo makuba, humura muri izo ntambara zose. Ntucike intege, uhumure, uri kumwe n'Uwiteka. Komeza, tera intambwe, gana imbere, wisubire inyuma. Uwiteka ari kumwe nawe. Oh haleluya! Umunsi umwe yabanye n'umuntu bita Gideyoni, agiye kurwana n'Abamidiyani. Ngo agezeyo Uwiteka aramubwira ngo ndi kumwe nawe, uzabanesha, uzabatsinda. Arangiza aramubwira ngo ntujyane intwaro zikomeye, jyana ibibindi n'imuri, jyana n'amakondera n'ibintu bisuzuguritse. Agendana n'Uwiteka, abana n'Uwiteka. Ngo bakavuza amakondera, bagakubita hasi ibibindi, ngo bakazunguza imuri, ngo bakavuga ngo kubw'Uwiteka na Gideyoni, kubwawe. Haleluya! Uwiteka Imana Nyiringabo uranesha. Imana iri kukubwira ngo humura muri izo ntambara urimo. Imana irakugirira neza. Imana ivuganira abatagira shinge na rugero, ikarengera n'abatagira kivugira. Imana itugirire neza. Mu butumwa bwiza hatubwira umugore umwe ngo watitirije umucamanza. Waramutitiriza umucamanza ngo ntiyitaga ku bantu, nta n'ikintu kindi yitagaho, yarebaga ibintu bye bikomeye cyane. Ariko ngo uwo mupfakazi, ngo uwo mugore ngo akajya amutitiriza ku manywa na nijoro, ngo akajya akamubwira ngo ariko wandenganuye. Ngo ageze ngo aramubwira ngo nubwo ntita ku Mana ntinite no ku bantu, ariko ndakurengera kuko ntitirije. Ngo aramurengera, ni Imana yamurengeye. Ndakubwira ngo nawe humura, ntago nzi bikugoye, ntago nzi intambara ufite, ntago nzi amakuba urimo, ariko humura, Uwiteka aje kukurengera, aje kukuvuganira. Mu bakomeye aragenda kuvuganire, mu boroheje aragenda kuvuganire. Intambara wari urimo urazivamo kuko Uwiteka ari umucamanza mwiza, arakuburanira. Ntago nzi imanza ufite, ntago nzi ibigeragezo ufite, ariko Uwiteka ni umuvuganizi wawe, ni umucamanza mwiza, arakuvuganira aho bishobora hose. Imana ishimwe cyane. Haleluya! Yesu nashimwe. Kandi Imana iduha umugisha, nawe Imana iguha umugisha, kuko ari ijambo rikomeye rivuga ngo ni Imana iri kuguhumuriza. Ni Imana ivuga ijambo ry'ihumure riruhura abarushye mu mitima. Ni Imana ivuga ijambo rimwe gusa ibintu byose bigakoreka. Ni Imana ivuga ijambo rimwe ibintu byose bikikora. Ni Imana ibasha kuvuga igahindura situwasiyo wari urimo ikaba nziza nubwo yari mbi. Imana itugirire neza. Imana ni ukuri, ni umubyeyi. Imana ni umubyeyi. Yatubwiye ijambo iravuga ngo nk'uko umubyeyi ahumuriza umwana we, nanjye niko mbahumurije. Niko ijambo riguhumurije.
Imana ni umubyeyi wawe. Uko umubyeyi yita ku mwana we akamugirira neza, akamusaba ibyo ashaka byose akabimuha, niko Imana yiteguye kuguha ibintu byose. Humura, wicika intege, winanirwa, wihemukira Imana, wisubira inyuma, wicogora, winanirwa. Imana iracyari ya yindi, ni Alufa na Omega, ni itangiriro ikaba n'iherezo, iravuga bikaba, yategeka bigakomera. Ni Imana ica inzira aho zitari, ni Imana irema inzira mu butayu, ni Imana itanga amazi mu butayu, ni Imana yambika abantu mu butayu, ni Imana igirira neza abantu bayo ku manywa na nijoro. Humura, ni Imana yaremye byose, ni Imana ifite byose, ni Imana ikwitayeho. Humura, ni umubyeyi wawe ku manywa na nijoro. Imana ikugirire neza kandi Imana ikwiteho. Ijambo ry'Imana niryo ritubwira ngo n'imisatsi yo ku mitwe yacu irabaza, ntiyatuma hari agasatsi ko ku mutwe wawe gatakara. Irakazi, iragasobanukiwe. Nawe utekereze, niba Imana yita ku musatsi wawe, niri kukubwira ngo humura. Humura, ntabwo uzabura icyo kurya rega, ntabwo uzabura icyo kwambara, ntabwo uzabura aho gutura, ntabwo uzabura uburyo ubaho. Oya, Imana izakugirira neza mu majya n'amaza, iri kukubwira ngo humura. Imana ishimwe cyane. Imana iravuga ngo itanga ingabo nyinshi zigapfa ku bwacu. Imana igitanga ingabo nyinshi zigapfa ku bwawe. Humura, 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 humura. Ndi kukubwira mu izina ry'Uwiteka Imana Nyiringabo ngo humura, kuko Uwiteka aguhumurije. Muri Zaburi ya 30 umurongo wa 6, reka tuwasome. Zaburi ya 30 umurongo wa 6 kuri B yaho. Aravuga ngo ahari kurira kwararira umuntu nijoro, ariko mu gitondo impundu zikavuga. Nukuri reka nkubwire, ushobora kuburara urira, ushobora kuburara wihebye, nta muntu ubimenya, nta n'umuntu ubibwira. Ushobora kuba uri mu buriri bwawe ari kurara urira, ushobora kuba uri muri business ari kurara urira, ushobora kuba uri mu nzu nziza ari kurara urira, ushobora kuba abantu babona ufite ibisubizo warasubijwe ari kurara urira. Ariko nagira ngo nkubwire ngo ahari kurira kwararira umuntu, ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga. Uko kurira kwawe Imana yaguhinduramo ibyishimo. Humura, humura rata, komera rata, komera. Imana iri mu ruhande rwawe. Ayo marira irahinduramo ibyishimo. Mu gitondo nukuri wavuza impundu, mu gitondo wakwishima, mu gitondo wanezerwa, mu gitondo nawe waba mu batanga ubuhamya, mu gitondo nawe waba mu bavuza impundu, mu gitondo nawe waba mu bantu bahagarara imbere y'abantu kuko Imana iguhaye icyubahiro, mu gitondo nawe waba umuntu uhagarara imbere y'abantu, nawe ugahagarara mu bakire, nawe ugatangira gufasha abandi, nawe ugatangira gutanga amagambo y'ibyiringiro kuko Imana yaguhumurije. Wamara guhumurika ugakomera, wamara gukomera ugakomeza n'abandi, ukaba nawe umuntu udasanzwe. Imana itugirire neza. Haleluya, haleluya. Nukuri ahari umubabaro hajya ibyishimo, ahari ibigeragezo hajya umunezero mu gihe cyawe. Imana itugirire neza kandi Imana itwishimire kandi Imana itunezererwe. Nukuri reka wenda ngane ku musozo, ariko nkubwire ngo Imana ni Imana nziza, ni Imana iguhumurije ngo humura, ni Imana iguhumurije ngo humura. Muri Yeremiya ibice 29 umurongo wa 12 kugeza ku wa 14, reka naho tuwasome ndi kugana ku musozo, hanyuma dusengana Imana. Yeremiya ibice 29 umurongo wa 12 kugeza ku wa 14, hari amagambo avuga ngo kandi muzanyambaza, muzagenda munsenga, nanjye nzabumvira, muzanshaka mu mbone, nimunshakana umutima wanyu wose, nzabonwa namwe,
niko Uwiteka avuga, kandi nzagarura abanyu bajyanywe ari imbohe, nzabakoranya mbakuye mu mahanga yose n'ahantu hose aho nari narabatatanyirije, niko Uwiteka avuga. Imana ishimwe cyane. Iri jambo ni ijambo riguhumuriza, rikubwira ngo uzambaza Uwiteka, uzamusenga, azakumvira. Muzanshaka mumbone, nimunshakana umutima wanyu wose, muzambona, nzabonwa nawe. Haleluya. Imana nishimwe kandi Imana nihimbazwe. Imana nishimwe kandi Imana nihimbazwe. Imana iri kuguhumuriza, iri kukubwira ngo nunshaka uzambona, nunyambaza nanjye nzakwitaba, uzambona. Imana itugirire neza kandi Imana itwiteho. Ndaguhumurije nshuti yanjye, ndaguhumurije mwene data, mu bibazo byose waba urimo, mu ntambara waba urimo, mu makuba waba urimo, humura, Uwiteka ari kumwe nawe. Uwiteka aca inzira aho zitari, Uwiteka aratabara, Uwiteka agira neza. Uwiteka, ntago nagiye mu bantu benshi Imana yagiye itabara, ntago nagiye mu bantu benshi Imana yagiye ihumuriza, ariko ndakubwiye ngo humura. Dawidi yarahumurijwe, arahumura, arakomera, akomeza urugendo, arwana intambara nziza kugeza igihe yaje gutabarukira amahoro. Imana nishimwe. Ba Daniyeli barahumurijwe, barwana urugamba neza, batabaruka amahoro. Imana nishimwe. Ba Yosuwa barahumurijwe, bayoboye ubwoko bw'Abisiraheli barakomera. Ba Yosuwa barahumurijwe, ba Kalebu barahumurijwe. Nawe humura, Imana iri kumwe nawe, Kristo ari kumwe nawe, ari kugendana nawe, ari kurwanana nawe muri ubu buzima. Ndaguhumurije kuko ijambo riguhumurije ryatubwiye ngo nkuko nyina w'umwana ahumuriza umwana we, nanjye niko mbahumurije. Muhumure mu bintu murimo, muhumure aho mugeze, mukomeze urugendo. Imana iri kumwe nawe. Imana ikugirire neza. Reka dusengane Imana. Nawe usenga Imana, ubwira Imana ngo Mana, ibyo ndimo byose nongeye kukugirira icyizere, nongeye kukwizera, nongeye kubana nawe, nongeye kugendana nawe. Niba warucitse intege, niba warusubiye inyuma, niba warunaniwe, ongera ugirire Imana icyizere, ukomeze urugendo. Ibyiza biri imbere kuko Uwiteka ari kumwe nawe, araguhumurije, araguhetse, ari kumwe nawe, ararwanana nawe nkuko yarwanyanye na Dawidi, nkuko yarwananye na Gideyoni. Ararwanana nawe urwo rugamba, uzaruvamo neza, uzarusohokamo neza. Ugira ubundi buhamya, ugira ubundi buhamya, ugira iyindi chapter, ubwira abantu ngo Imana yabanye nanjye, ngo Imana yagiranye nanjye, yakoranye nanjye, ahagaranye nanjye, yangiriye neza. Ubwira abantu, haleluya, ubabwire, ubakomeze nabo bongere bakomere, bongere bagira ibyiringiro kuko Imana iguhaye ijambo kandi guhumurije. Reka dusenge. Mana nkuru, turagushimiye, uri Imana nziza, uri Imana nyamana, uri Imana yumva gusenga, uri Imana ikora ibirenze ibyo dusaba nk'abana b'abantu. Niyo mpamvu nsenze kubwira ijambo ryawe kugira ngo Mwami Imana yacu, ubu bwoko bwawe Mana, ureke ubuhumurize mu ntambara barimo, mu buzima barimo, mu makuba barimo, mu bigeragezo barimo. Mana, aho bari hose ubahumurize Mwami, bongere bakomere, bongere bizere Imana, bongere bagendane nayo, bongere bahagarane nayo, bongere Mwami Imana baryamye bari kumwe nayo. Mu izina rya Yesu Kristo ndabasengeye Mwami ngo barwanirire intambara nini n'intoya, ubaneshereze mu izina rya Yesu Kristo. Aho batabona inzira Mana bayibone, ahatari umucyo Mwami uhashyira umucyo. Mu izina rya Yesu Kristo bakomeze urugendo, bakomeze bomatane n'Imana, bakomeze Mwami bahagarane n'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Kandi Mwami, abari mu buzima bubi ubahindurire ubuzima, abari mu bigeragezo Mwami ahindure Mwami Imana, binjire mu kindi cyiciro Mwami cyo gushimira Imana, cyo kuvuga Imana neza, cyo guhamya Imana neza.
neza, kandi abatarakizwa Mana nabo bahe agakiza Mana, bagira agakiza gashikamye, bagira agakiza gakomeye, bagira agakiza Mwami kadahindukana n'ibihe, ahubwo Mwami bagira agakiza mu izina rya Yesu Kristo kagendana n'Uwiteka Imana Nyiringabo. Urakoze Mwami yuko bahumurije muri iri jambo ryawe, kandi bakiriye guhumurika, bakiriye gukomera, bakiriye kuba abantu badasanzwe, bakiriye Mwami yuko bari kumwe n'Imana ishobora byose kandi ihindura byose, kandi ikabihindura kuba bishyashya. Urakoze Mwami, turagushimiye. Reka tugushyire hejuru, natwe tugucire bugufi, icyubahiro gikomeze kuba icyawe none n'iteka ryose, mu izina rya Yesu Kristo. Amena, amena. Imana ibahe umugisha, kandi Imana ibishimire. Ubutumwa mwabusangiza n'abandi, mwakora subscribe kuri Amavia TV kugira ngo n'ubundi butumwa bwose tuzaducishaho n'andi magambo yose ajya abasha kubageraho igihe. Murakoze. Imana ibahe umugisha. Amena, amen. Tubahaye ikaze nanone kuri Amavia TV. Ndacyayisenga Jean de Dieu, muri kumwe nanone mu mwanya w'ijambo ry'Imana. Kuri uyu munsi twabateguriye, reka tubanze dusenga Imana, twinginga Imana kugira ngo ibane natwe muri iryo jambo. Imana nkuru, turagushimiye, uri Imana nziza, uri Imana ya Aburahamu, uri Imana ya Isaka, uri Imana ya Isiraheli, uri Imana se Mwami wacu Yesu Kristo, uri Imana yacu bwite. Twakumenye neza ko uri Imana ishoboye byose, niyo mpamvu tuguhamagaye mu mwanya w'iri jambo kugira ngo udufashe, ufashe buri muntu wese uri kuryumva, kandi ahabwe umugisha Mana binyuze mu ijambo ryawe, kuko uri Imana ivuga bikaba, yanategeka bigakomera. Wavugiye mu ijambo ryawe bibaho, na n'uyu munsi turacyabibona kandi tuzakomeza kubibona. Ngaho ganza Mwami, kandi ushyirwe hejuru muri byose, mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Murakoze cyane. Nanone turabakiriye kuri Amavia TV, kandi turabakunda, turabishimira buri munsi ku munsi. Rero nk'uko mubimenyereye, reka twinjire mu ijambo ry'Imana twabateguriye kuri uyu munsi. Ni ijambo rivuga ngo Yesu ni urufunguzo rwa byose. Yesu ni urufunguzo rwa byose, cyangwa se mu Cyongereza tugereranyije ni ijambo rivuga ngo Jesus is a master key. Jesus is a master key. Imana ibaho umugisha. Turi busome amagambo tubona mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, ibice 12. Turahera ku murongo wa 6, turaza kugeza no ku murongo wa 12. Turaza gusoma no mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, ibice 16, umurongo wa 18 kugeza ku wa 19. Tuze kuganira kuri ayo magambo avuga ngo Yesu ni urufunguzo rwa byose, cyangwa se Jesus is a master key. Reka dusome byakozwe n'intumwa, ibice 12, umurongo wa 6 kugeza ku 12. Haranditse ngo Herode araye ari bumusohore, iryo joro Petero yari asinziriye hagati y'abasirikare 2 aboheshejwe iminyururu 2. Abarinzi nabo bari ku rugi barinda inzu y'imbohe. Nuko marayika w'Umwami Imana ahagararaho, umucyo waka mu nzu. Marayika akoma Petero mu mbavu, aramukangura ati, byuka n'ingoga. Iminyururu imuva ku maboko iragwa. Marayika aramubwira ati, kenyera ukwete inkweto zawe. Abigenza atyo. Arongera aramubwira ati, wifubike umwitero wawe unkurikire. Arasohoka aramukurikira, ariko ntiyamenya ibyo marayika akoze ko ari iby'ukuri, ahubwo agira ngo abirose mu nzozi. Banyuze ku barinzi ba mbere no ku ba kabiri, bagera ku irembo rikingishijwe urugi rw'icyuma rijya mu murwa. Rurabikingurira,
ubwarwo barasohoka banyura inzira imwe. Uwo mwanya marayika amusigaho. Petero agaruye umutima aribwira ati, noneho menye by'ukuri yuko umwami Imana yatumye marayika wayo akankura mu maboko ya Herode, ikankiza iby'ubwoko bw'Abayuda bwatekerezaga byose. Murongo wa 12, akibitekereza atyo asohora kwa Mariya nyina wa Yohana wahimbwe Mariko, aho abantu benshi bari bateraniye basenga. Imana itugirire neza. Reka dusome no muri Matayo ibice 16 umurongo wa 18 ndetse n'uwa 19. Haranditse ngo, nanjye ndakubwira nti uri Petero, kandi nzubaka itorero ryanjye kuri urwo rutare, kandi amarembo y'ikuzimu ntazarishobora. Nzaguha imfunguzo z'ubwami bwo mu ijuru, kandi icyo uzahambira mu isi kizaba gihambiriwe mu ijuru, n'icyo uzahambira mu isi. Reka dusubiremo. Nzaguha urufunguzo rw'ubwami bwo mu ijuru, kandi icyo uzahambira mu isi kizaba gihambiriwe mu ijuru, n'icyo uzahambura mu isi kizaba gihambuwe mu ijuru. Imana itugirire neza. Ni ijambo rivuga ngo Yesu ni urufunguzo rwa byose. Mbere y'uko twinjira mu ijambo nyirizina, nagira ngo tubanze dutekereze kuri ano magambo. Aha ni intumwa, ni ubutumwa bwiza bw'intumwa Petero. Herode yari yamufasha aramufunga, kuko cyari igihe cyo gutoteza no kurwanya ubutumwa bwiza bw'Imana. Ariko barangije baramufata, baramufunga ahantu hakomeye muri prison. Arafungwa, azirikishwa iminyururu ku maboko no ku maguru, azengurukwa n'abasirikare, afungirwa mu cyumba cy'imbere nk'uko twabisomye. Ni ibintu bitoroshye, ariko ari muri icyo cyumba cy'imbohe, Kristo aramusanga anyuze muri marayika, ngo aramukomanga, ngo arangije aramuhagurutsa. Iminyururu yari muriho iradohoka. Ngo arangije aramubwira ngo fata umwitero wawe, nurangiza ugire gute, unkurikire. Ngo bageze ku rugi rwa mbere rurifungura, ngo bageze no ku rundi narwo rurifungura, ngo babona bageze hanze ya gereza mu murwa. Ndagira ngo utekereze kuri rino jambo, wumve imbaraga zabohoye Petero, wumve imbaraga zakinguriye Petero. Yari ari kurengana, yari ari mu gihe cyo kurengana, ariko Imana yo mu ijuru iraza iramufungurira inyuze muri marayika. Nawe nkubwire ngo ntago nzi ibintu ufungiraniyemo, ntago nzi ibintu byagufunze umeze nk'umuntu uri muri gereza ahantu runaka, nta muntu wagukuramo. Cyokora itorero ngo ryagize umwanya wo gusengera Petero. Ariko nagira ngo nkubwire ngo nubwo bimeze gutyo, nubwo ushobora kubona warafungiranywe muri prison wenda y'ubukene, nubwo ubona ushobora kuba warafungiranywe muri prison y'ibyaha, byarakunaniye, uragerageza, umutima ukabishaka, ariko ukongera ukabyisangamo,
so ni pirizo urimo yo mu buryo bwo mu byaha. Hari indi pirizo ushobora kuba urimo wenda ubona uhora mu ntambara zihora zitarangira, ukabirwa uko byagenze. Ariko nagira ngo nkubwire ngo Kristo niwe rufunguzo rwa byose. Niwe rufunguzo rwagufungurira rukakuvana aho hantu uri wihebeye, nta muntu ukwitayeho, nta n'uwabasha kugukuramo usibye Kristo wenyine. Niwe rufunguzo rufungura byose, niwe master key ishobora kugukuramo aho hantu wari uri ukavamo ugahinduka undi muntu udasanzwe, ukagenda ubohowe. Imana itugirire neza kandi Imana itwishimire. Ndagira ngo mbanze mwibutse ngo mbese ubundi twebwe turi bande Kristo agomba gufungurira? Turi bantu ki Kristo abera urufunguzo rwa byose? Turi bantu ki Yesu yemera kuba master key? Nkubwire ngo uru rufunguzo rwitwa master key ni urufunguzo rufungura inzugi zose. Ni urufunguzo rufungura inzugi zose, zaba zikomeye, zaba zoroshye, zaba zifite silindire idasanzwe. Urwo rufunguzo rufungura imfunguzo zose cyangwa se ingufuri zose. Ni urufunguzo rudakangwa n'icyo ari cyo cyose, ahubwo rufungura ikintu icyo ari cyo cyose. Tubanze twibaze, mbese turi bande? Turi bantu ki Imana itugirire neza Kristo afungurira? Ijambo niryo ritubwira muri Yohana ngo abamwizeye bose bakemera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana. Ni ukuri turi abana b'Imana. Niyo mpamvu Kristo yemera kudufungurira iyo tumutakiye. Araza akadufungurira ibyari bifunze bigafunguka, kuko twizeye Kristo nk'umwami n'umukiza wacu. Abo ubuzima bwacu, agenga ubuzima bwacu, dukora ibyo ubuzima bwa Kristo butubwira. Ntago turi abacu ngo twigenge, ahubwo turi aba Kristo. Turabe Imana, dufite ubushobozi bw'uko turi abana b'Imana. Imana nishimwe, haleluya. Mu Befeso ibice 2:10 haravuga ngo turabe Imana yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu, ngo Imana yiteguriye kera ngo kugira ngo tuyigenderemo. Twaremera imirimo myiza muri Kristo Yesu kugira ngo tuyigenderemo. Ndakwinginga ngo umenye uwo uriwe, ugendere muri iyo mirimo myiza ya Kristo. Azakubera urufunguzo rufungura byose. Yohana aravuga ngo turi abana b'Imana, ngo uko tuzasa ni kurerekanwa, ngo ariko niyerekanwa Yesu tuzasa nawe. Oh haleluya. Nagira ngo nkubwire kuri umuntu udasanzwe, uri umwana w'Imana. Ni ukuri ukusa ubuzima ubayemo, umuntu ashobora kutamenya uwo uriwe, umuntu ashobora kudasobanukirwa uwo uriwe, ariko nagira ngo nkubwire ngo uri umuntu udasanzwe. Uko tuzasa na Kristo. Oh haleluya. Ni ukuri tuzasa nawe, kandi ubwiza bwe ni ubwiza buhebuje, ni ubwiza budasanzwe. Ni umuntu udakangwa n'imisozi, ni Alufa na Omega, nitangira akaba n'iherezo. Yahozeho, ariho kandi azahoraho. Ni uwera wa Isiraheli. Nawe utekereza ukuntu uzasa, uri umuntu udasanzwe kuko uzasa na Kristo. Oh Imana ishimwe cyane. Ni ukuri turi abana b'Imana. Turi abana b'Imana, twabyawe n'Imana, tubyarwa kubw'amaraso ya Kristo. Turi abana b'Imana kandi uko niko turi. Ni ukuri uko azasa tuzasa nawe. Imana nishimwe. Ni ukuri ikindi dutsindishirizwa n'amaraso ya Kristo, dutsindishirizwa no kwizera Kristo, dutsindishirizwa n'umusaraba we. Ubuntu bw'Imana nibwo bwatubatuye, ubuntu bw'Imana nibwo bwatuzuye. Turi abantu bazutse. Oh haleluya. Turi abatsinzi kurushaho. Turi abana b'Imana ishobora byose. Nagira ngo nkubwire abo turi bo, abantu Kristo afungurira, abantu Kristo abera urufunguzo rufungura byose. Imana itugirire neza.
Imana itwiteho. Urufunguzo ni igikoresho abantu bakoresha bafungura cyangwa bafunga, ariko nagira ngo nkubwire ko urufunguzo rufungura. Imana itugirire neza. Iyo dusomye mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana ibice 14 umurongo wa 6, haravuga ngo ni njye nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe ujya kwa data ntamujyanye. Kristo atwereka uburyo ari urufunguzo rufungura ijuru. Kristo atwereka uburyo ari urufunguzo rufungurira, haleluya, irembo ryinjira mu bwami bw'Imana. Haravuga ngo ni njye nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe ujya kwa data ntamujyanye, nta wajyayo atamukinguriye, nta wajyayo, oya, niwe wenyine, niryo zina ryonyine ducamo tukinjira mu bwami bw'Imana. Imana ikadufungura urufunguzo rwo kubaho iteka ryose. Imana itugirire neza. Mwene data, Imana itwiteho. Hari nk'uko mubona Petero yari afungiranywe ahantu muri gereza, mu cyumba cyo hirya. Hari gereza muri ino minsi Satani ari gufungiramo abantu, ariko ndagira ngo nkubwire ngo nubwo izo gereza zihari, nagira ngo nkubwire ngo Kristo yiteguye kugufungurira. Imana itugirire neza. Iyo dusomye mu Befeso ibice 6 umurongo wa 12, hari amagambo avuga ngo kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ngo ahubwo dukirana n'abatware bafite ubushobozi, n'abategeka isi y'umwijima, ngo ni imyuka mibi ahantu ho mu kirere. Nagira ngo nkubwire ngo turwana n'ibintu bikomeye cyane, turwana n'imyuka mibi ikomeye. Abatware bategeka isi y'umwijima, abatware bategeka bagafata ibitekerezo, abatware bategeka bagafata ubuzima bw'umuntu bakabufungirana ahantu, ku buryo atazatekereza ku mbaraga z'Imana, ku buryo atazatekereza gukomera kw'Imana, kuko iyo abimenye arabohorwa, akinjira mu bundi buzima budasanzwe, akinjira mu kundi guhimbaza Imana, akinjira mu bindi bitekerezo bimujyana imbere bitamusubiza inyuma, kubera yuko yafunguriwe. Haleluya, Imana itugirire neza. Hari imyuka mibi itegeka iki kirere, hari imyuka mibi itegeka ibintu byinshi, ariko hari n'imbaraga z'Imana. Nizo naje kukubwira. Imbaraga zibasha kugufungurira, imbaraga zibasha kukubohora, imbaraga zibasha kugukura muri iyo gereza y'ibitekerezo n'imbaraga z'umwijima za Satani, zitegeka iby'isi, zitegeka iby'ubucuruzi, zitegeka ibijyanye no kuba wakira, zitegeka ibijyanye no gukorera Imana. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo gukorera Imana nubihishurirwa, runo rufunguzo rwa Kristo ruragufungurira, rurakubohora, rurakwinjiza mu bundi buzima. Imana itugirire neza. Nagira ngo nkubwire izo pirizo Satani afungiramo abantu. Irindi jambo riri muri Yohana mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana ibice 10 umurongo wa 10, hari amagambo avuga ngo umujura ntazanwa n'ikindi ngo keretse kwiba, kwica no kurimbura. Ni amagambo atatakomeye: kwiba, kwica no kurimbura. Nagira ngo nkubwire ngo Satani araza akakwiba, yakwiba ibitekerezo, yakwiba ibyiza, yakwiba gutekereza ibyiza, yakwiba akakujyana mu byaha, akagutindirizamo, ugacerererwamo, ukahora umeze nk'umuntu uhora wizenguruka, umeze nk'umuntu wizengurukaho, ntutera imbere ntusubira inyuma, ahubwo uhama hamwe, cyangwa se ugasubira inyuma. Irindi jambo akakwica, yica umubiri akica n'ubugingo, yaguteje indwara zikomeye cyane. aba ari gushaka umubiri, ariko agera no ku bugingo, kugira ngo utazaragwa ibyarazwa abera, utazaragwa kubaho iteka ryose, uzajye muri ya nyenga y'umuriro n'amazuku abashaka kukwica. Ndakwinginga ngo umenye uru rufunguzo rufungura byose, rugufungurira ubuzima bwa hano mw'ino si, rugufungurira n'urw'ubugingo buhoraho. Imana itugirire neza. Ikindi akavuga ngo no kurimbura, yakurimbura ukazabura ubugingo. Ariko umva uburyo Yesu yabivuze, aravuga ngo ariko njyeweho nazanywe no kugira ngo zibone ubugingo ndetse zibone bwinshi. Haleluya. Yesu yaje kugira ngo ubone ubugingo ndetse bwinshi, ubone ubuzima ndetse bwinshi.
ugubwe neza, ubeho ubuzima bwiza, ubayeho neza, umeze neza, ushimira Imana, ugirira neza abandi, ufasha abandi, ugira umumaro mwinshi, kubera yuko wamenye urufunguzo rufungura byose. Oh haleluya! Ndasenga Imana ngo kuri uyu munsi Imana igukingurire ibyo Satani yakwibye bigaruke, ibyo Satani yishe bizuke mu izina rya Yesu Kristo, ibyo Satani bigaragara nkaho yarimbuye byongere bibe bizima mu izina rya Yesu Kristo. Ugira ubugingo buzima, ugira ubuzima buzima, bukorera Imana. Gereza Satani afungiramo abantu ya mbere ni ibitekerezo byawe. Ibi bitekerezo Satani arabijyana akabifungira mu mwijima, ukagendera mu mwijima, ukaba mu mwijima w'icuraburindi. Ntiwumve watera imbere, ntiwumve wakaguka, ahubwo ugahorana ibitekerezo biri inyuma. Imana itugirire neza, Imana itugirire neza. Ariko ndasenga Imana ngo Imana ikingurire ibitekerezo byawe. Nkubwire ko ibitekerezo iyo biri mu mwijima bikorera Satani, ntabwo binezeza Imana. Ariko Imana ihindura ibitekerezo byawe, ibigarure, ubigomorere Kristo. Ibitekerezo bitekerereza Kristo, bitekereza ibyiza. Imana itugirire neza. Ikindi nuko Satani agukoresha uburetwa, umubiri wawe akawukoresha uburetwa. Iyo dusomye mu gitabo cy'Abaroma igice cya 12 umurongo wa mbere n'uwa kabiri, hari amagambo Paulo yavuze, aravuga ngo mutange imibiri yanyu ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana, ngo niko kwikorera kwanyu gukwiriye. Byerekana yuko hariho n'ubundi buryo umuntu atanga umubiri we ugakoreshwa iby'ibyaha, ugakorera Satani. Ariko nasenga Imana ngo kubwira ijambo ry'urufunguzo rufungura byose, Imana ifungura umubiri wawe, ibe igitambo kizima cyejejwe gikorera Imana, kibana n'Imana, kinezeza Imana mu buzima bwawe bwose. Imana itugirire neza. Ikindi, kubaho ubuzima bw'ibyaha, kubaho ubuzima bw'ingaruka z'ibyaha. Iyo ni indi gereza umuntu Satani afungiramo umuntu, kubaho ubuzima bw'ingaruka z'ibyaha. Yesu warasambanye, ingaruka z'ibyaha of course Imana yakuretse, wagiye kure y'Imana, ariko ingaruka zabyo urarwara sida, urahora utakaza amafaranga, urahora uspendinga aho kugira ngo winjize. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo nta mahoro y'umunyabyaha, niko ijambo ry'Imana ritubwira. Rero umuntu ahorana imvune zo mu mutima, ntagire umunezero, agahorana umunabi. Satani akamwiba, akamwica ndetse akanamurimbura, agahorana umujinya, agahorana mbega nawe ubuzima bw'umunezero kubera ko Satani yaramwibye. Ubaho ingaruka z'ubuzima bw'ibyaha. Imana itugirire neza, kandi ndasenga ngo Imana igukure muri iyo gereza, Imana itwiteho. Ikindi, mu buryo bw'umwuka ugahorana ibitekerezo bya Satani, byo kugira nabi, byo gukora nabi, byo kuvuga ibibi, byo kuba mu bintu bidatunganye. Ariko Imana itugirire neza, Imana ikuvaneho mu buryo bw'umwuka, Imana ikuvaneho mu buryo bw'umubiri, utangire ukora ibintu byiza by'umumaro. Imana itugirire neza kandi Imana itwiteho. Oh haleluya! Ndagira ngo mwene data, ukimara gusobanukirwa ahantu Satani afungira abantu, uhereye mu bitekerezo, uhereye mu bikorere, uhereye no mu ngaruka z'ibyaha umuntu aba arimo, ndagira ngo nkubwire umumaro w'urufunguzo, imimaro 7 y'urufunguzo, ari rwo Yesu Kristo, urufunguzo rudasanzwe. Icyambere, umumaro wa mbere ni urufunguzo rutanga ubugingo, kandi ubugingo buhoraho. Dusomye muri Yohana ibice 12 umurongo wa 6, niyo magambo twasomye avuga ngo ni nge nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe ujya kwa Data ntamujyanye.
Yesu ni urufunguzo rutanga ubugingo. Icyampa ukamenya ko Kristo ari urufunguzo rutanga ubugingo. Ni urufunguzo rutanga ubugingo kandi ubugingo buhoraho. Ubundi mumaro wa kabiri ni urufunguzo rwomora intimba. Imana itugirire neza. Muri Yesaya ibice 53 umurongo wa 4 haravuga ngo intimba zacu nizo yishizeho. Nagira ngo nkubwire ngo iyo mwemeye intimba zawe azishiraho, ugatangira kugendana umutima ubohotse, ugatangira kugendana umutima unezerewe, ugatangira kugendana umutima wishimye. Imana itugirire neza kandi Imana itwiteho. Ni urufunguzo ruvana muri gereza, ni urufunguzo ruvana mu bubata. Imana itugirire neza. Muri Yesaya ibice 61 umurongo wa 1 haratubwira ngo ni umwaka Uwiteka atangiyemo imbabazi no kumenyesha yuko imbohe zibohowe. Nagira ngo nkubwire ngo Kristo ni urufunguzo rubohora, ni urufunguzo ruvana umuntu muri gereza akabaho ubuzima bunezerewe, akabaho ubuzima bwishimye, akabaho ubuzima bukora ibyiza, akabaho ubuzima butari ubuzima bw'ibubata bw'ibyaha, ahubwo akaba ari umuntu ubohotse. Imana itugirire neza. Umumaro wa 4 rw'uru rufunguzo rufungura byose ni urufunguzo rw'umugisha. Iyo dusomye mu gitabo cya mbere cyo ku Ngoma ibice 4 umurongo wa 9 kugeza ku 10 hatubwira inkuru za Yabesi ngo yarasenze atakira Imana Nyiringabo, harayibwira ngo Uwiteka umumugisha. Yahishuriwe ko ari urufunguzo rufungura ibyananiranye, ahishurirwa ko ari urufunguzo rutanga umugisha. Arangije arasenga ngo Uwiteka umumugisha. Oh haleluya. Ngundinde ibyago bye kumbabaza, unyagurire imbago. Imana itugirire neza. Yabesi yahishuriwe urufunguzo, arangije arasenga ngo Imana irangije umugisha, imwagurire imbago, imurinde ibyago ntibyamubabaza. Tagira ngo umenye urufunguzo rufungura umugisha ni Kristo. Haleluya. Undi mumaro w'uru rufunguzo ni urufunguzo rwo kurindwa. Imana itugirire neza. Iyo usomye mu gitabo cya Yesaya ibice 43 umurongo wa 2 hari amagambo avuga ngo haleluya, ngo nuca no mu mazi ntazagutembana, nuca no mu muriro ibirimi byawo ntacyo bizagutwara. Imana ishimwe yuko nuca no mu mazi, nuca no mu muriro ntacyo bizagutwara, kuko ufite urufunguzo rwo kurindwa ariko Kristo Yesu. Imana itugirire neza. Iyo usomye muri Yesaya ibice 50 umurongo wa 7 haravuga ngo kuko umwami Imana izantabara, ngo nicyo gituma ntamwara, nicyo gituma nkomera, mu maso hanjye hakamera nk'urutare. Oh haleluya. Imana nishimwe. Nugira runo rufunguzo uzaba ufite uburinzi bukomeye cyane, uzaba ufite uburinzi budasanzwe. Uwiteka azagukiza, Uwiteka azakubera byose, Uwiteka azagendana nawe. Imana itugirire neza. Umumaro wa 7 ni urufunguzo rw'icyubahiro, ubwiza ndetse n'ubukire. Wumva nta cyubahiro ufite, wumva nta bukire ufite, wumva nta bwiza ufite, hari Satani ajya asanga akababwira ko atari beza, akababwira ko ari abakene, akababwira ko ari aho bazahama. Oya, menya ko hari urufunguzo rw'icyubahiro, ubwiza n'ubukire. Iyo dusomye mu Migani bice 8 umurongo wa 18 haravuga ngo ubukire n'icyubahiro biri iwanjye, biri kwa Kristo. Nukuri kwa Kristo kururu ya rufunguzo rufungura byo. Hari ubwiza, hari icyubahiro, hari ubukire kandi bihoraho, ndetse n'ubugingo no gukiranuka nabyo biri kwa Kristo. Imana nishimwe. Undi mumaro wa 7 ni urufunguzo rw'ijuru. Amen. Imana nishimwe. Ijuru nasobanukiye ko rigira abaturage bayo baba mu isi ariko babayeho ubundi buzima budasanzwe, bafite network yo mu ijuru, bagendana n'ijuru, babana n'ijuru, bicarana n'ijuru, bahagararana n'ijuru. Nuko mpamvu uzakingurirwa. Imana itugirire neza. Menya ko hari urufunguzo rufungura byose, network y'ijuru, ukabana nayo, urufunguzo rw'ijuru. Aho twasomye mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo hatubwiye ngo uri Petero, nzubaka itorero kuri wowe, nugira icyo utegeka kizabaho mu isi kibeho no mu ijuru. Imana nishimwe ufite urwo rufunguzo.
Yeremiya bice 33 umurongo wa 3 aravuga ngo ntabazana gutabara mwereke ibikomeye bihuje utamenya. Ni ukuri n'Imana itabara, ni Imana irengera abantu. Menya runo rufunguzo nurangiza usenga Imana. Imana itugirire neza kandi Imana itwiteho. Reka tugane ku musozo, ariko nkwinginge ngo hari urufunguzo rufungura byose. Urwo rufunguzo ni Kristo. Hamagara urwo rufunguzo, bana narwo, gendana narwo, korana narwo, gerageza kurukoresha ahakwiriye n'ahadakwiriye. Umunsi umwe ngo umukristo ari mu rugendo, ngo igihanda kiramufungirana, ngo aza kumenya ko afite urufunguzo rw'ibyasezeranijwe. Amenya ko afite urufunguzo rw'ibyasezeranijwe. Dufite urufunguzo rufungura byose. Dufite urufunguzo rw'ibyasezeranijwe, ari ryo jambo ry'Imana, ari ryo Kristo. Kubera yuko iyo turufite dufungura byose. Hari ibyananiranye iwawe, hari ibyakugoye, hari ibyakuruhije. Menya umumaro w'uru rufunguzo urukoreshe. Kadusenga n'Imana kwifuriza umugisha w'Imana. Gereza urimo Imana yigukuremo, intambara urimo Imana izigukuremo, amakuba urimo Imana yagukuremo. Utangire ugende uri kumwe n'uru rufunguzo rufungura byose, ari rwo Kristo. Na Alpha na Omega, intangiriro n'iherezo, n'uwa mbere akaba n'uwa nyuma. Nta kimunanira mu gihe cyashizweho. Niwe byose, n'ufite byose. Nubana nawe ukagendana nawe, azagufungurira. Inzugi zifunze zizagenda zifungura. Reka dusengane Imana. Nawe usenga ku giti cyawe, ntago nzi ahantu uri, ntago nzi ibyo urimo, ntago nzi intambara urwana, ntago nzi amakuba ufite, ntago nzi ibigeragezo ufite, ariko ukimara kumenya urufunguzo rufungura byose rukoresha. Imana itugirire neza. Kristo niwe yigeze avuga ngo icyo muzasaba cyose mu izina ryanjye Data azakibaha. Saba mu izina rya Data, mu izina rya Kristo, Imana irakiguha. Reka dusenge. Mana nkuru turagushimiye. Uri Imana nyamana, uri Imana ishoboye byose, uri Imana ifite byose, uri Imana idasaza, uri Imana yaremye byose, uri Imana izi byose. Uko Mana wabohoye Petero, ukamubohora ukoresheje urufunguzo rufungura byose. Abana b'abantu ntibigeze bamenya ko marayika yafunguye. Abana b'abantu bari barinze gereza ntibigeze bamenya ko Kristo yahageze. Bisanze gusa babona Petero atagihari. Arakira, agira ubuzima buzima. Niyo mpamvu nsengeye uno mwene data mushiki wanjye, iyi nshuti yanjye imaze kumvira ijambo, iri gusengana nanjye ngo Mwami Imana yacu, n'ibyo twamaze kumva Satani afungiranamo abantu, ndasenze ngo bafungurire mu izina rya Yesu Kristo. Ubabohore mu izina rya Yesu Kristo. Ubabohore imigozi yose ibaboshye. Ubabohore Mwami mu ntambara barimo, ubabohore mu makuba barimo, ubabohore mu bigeragezo barimo. Ubinjize Mwami mu kindi cyiciro cyo kunezererwa Imana no kwishimira Imana no kubana n'Imana no kumatana n'Imana no kumenya ubushobozi bw'uru rufunguzo ari rwo Kristo bafite, kugira ngo Mwami agende bafungurira. Urakoze Mwami, turagushimiye. Urakoze kuko bafunguriye. Bari mu bakene bakuye mu bukene, abari mu makuba bakuye mu makuba, abari babuze ibyiringiro bahaye ibyiringiro, abari baheranywe n'ibyaha bavanye mu byaha, abari bari mu makuba bavanye muri ayo makuba, abari bari Mwami mu bibakomereye Mwami bagiriye neza, ubanye nabo, ugendanye nabo, ukoranye nabo. Mana ndasenze ngo uru rufunguzo ari rwo Kristo, Mana babane mu buzima bwa buri munsi, bagendane iteka ryose. Nkuko Kristo yibutse ko afite urufunguzo rw'ibyasezeranijwe, reka bajye bibuka ko bafite urufunguzo rudasanzwe. Reka bajye bibuka ko bari kumwe n'umugabo ukomeye. Reka bajye bibuka ko bari kumwe n'umwami w'abami. Reka bajye bibuka ko bari kumwe n'uwaremye byose. Reka bajye bibuka yuko bari kumwe n'ushoboye byose.
urakoze mwami turagushimiye ngaho nubaha umugisha nubakingurire nubahe byose nubahe umunezero nubahe ubukire nubahe kugubwa neza nubahe kwaguka nubahe mwami umugisha urakoze Yesu urakoze Kristo urakoze mwami w'abami urakoze shyirwa hejuru natwe tugucire bugufi kandi ibi byose mwami tubisabye mu izina ry'umwana wawe Yesu Kristo ukunda icyoro cyawe none n'iteka ryose mu izina rya Yesu Kristo amen amen. Murakoze cyane Imana ibahe umugisha ubutumwa mwabusangiza inshuti zanyu mwabusangiza abahafi n'abakure kandi tubasaba ngo mukomeze mudutere inkunga mudushyigikira muduha ibitekerezo ndetse munakora subscribe kuri Amavia TV. Imana izakomeza ibahe umugisha naho utaha. Bye bye.